Ndashimira buri muntu wese wakoze subscribe kuri iyi channel. Uyu munsi tugiye kubagezaho urwenya na byenda gusetsa. Uwa mbere turi bwabagezeho, umugore yahangaye nyirabukwe. Uwa kabiri turi bwabagezeho nawo, umugabo yakubitaga ise umwana amureba. Uwa gatatu, umusazi yari aryamye hejuru mu giti. Reka dutangire. Umugore ahangaye nyirabukwe. Umugore aro mama, nyirabukwe aro umukobwa wanjye, amakuru? Umugore ni meza. None se mushobora kumbwira, iyo umwana yinereye ninde ugomba kumwoza no kumuhanagura? Nyirabukwe birumvikana ko ari mama we. Umugore nabamenyeshaga ko umuhungu wanyu yanyoye inzoga nyinshi akinera, none musabwe kuza kumwoza. Uwa kabiri, umugabo yakubitaga ise umwana amureba, nuko nawe amaze gukura akajya amukubita. Ise amubajije impamvu amukubita, ati nabonaga ukubita so nkagira ngo ni umuco, niyo mpamvu mpora nguhondagura. Uwa gatatu, umusazi yari aryamye hejuru mu giti, maze arota yikubita hasi, maze agira ubwoba ahita asubira hejuru mu giti, arongera araryama, maze n'ubundi arongera arota nabi, arahanuka yikubita hasi hahandi yaguye bwa mbere, maze ahita yiruhutsa avuga ngo iyo namenye ubwenge ngo mbyuke bwa mbere nari kwigwira hejuru ngapfa. Murakoze cyane, nshimira wowe tugeranye muri uyu munota, ndetse nshimira nawe wemeye kureba iyi video ukayirangiza. Mwakoze cyane. Nkusaba kumbwira muri comment kubona video tubagezaho, kuzumva ko zibona, ndetse niba wumva igushimishije wisangiza abandi, kandi unambwire muri comment ko ubibona, unakore like. Muramukoze cyane.